aliluya aleluya imana ishimwe cyane bene data nk'uko tumaze kumenyerana ku mazina nitwa umugwa neza jose abenshi banze ku izina rya mama bureze imana y'amahoro iduhana umugisha uyu munsi nongeye kwifuza ko dusangira ijambo ry'imana reka tubanze dusenge Uwiteka nyiringabo Umwami imana ugira neza ndagushimiye uhoraho nyiringabo nkuzamuriye amaboko ko ukomeje kurinda ubwoko bwawe ukomeje kuturinda ukomeje kurinda abera bawe nyiringabo wera mwami imana ndashimye ko nanjye ukomeje kundinda kandi ndashimiye ko ukomeje kundindira mu gakiza nkaba nkivuga izina ryawe bikemera ntubakire amashimwe n'icyubahiro none mwami imana aka kanya keza ndakwinjiza kugira ngo ubane nanjye muri iri jambo ryawe ngiye gusangiza ubwoko bwawe ndakwinjiza kugira ngo umwuka wawe wera aba ari we unyobora kuko njyewe umuntu ubuntu ntacyo nakwishoboza ntari kumwe nawe ngaho ngwino ubane nanjye Mwami Imana kuva ntangiye kugeza nsoje urakoze kubyumvise, byose ndabisabye nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu y'isukirisito amena. imana ishimwe tugiye gusangira ijambo ry'imana ntahaye umutwe uvuga ngo wihangayika ibyawe wabuze byose yesu kirisito azi aho biri wihangayika ibyawe wabuze byose yesu kirisito azi aho biri hareruya data bakiriso bavandimwe dusangiye urugendo rujya mu ijuru ushobora kuba umaze imyaka myinshi ufite icyo uri gushaka kugeraho ariko bikaba byaranze icyo umaze iminsi ushakisha ni wowe ukizi n'imana yawe ushobora kuba warirutse ku mugisha ariko ukanguka gusiga aho kugira ngo ubone umugisha ukabona umuvumo ni byinshi cyane ushobora kuba warirutseho ariko ukanga ukanga kubishyikira bikanga bikagusiga birashoboka ko ushobora kuba waraburiye aho abandi baboneye ushobora kuba wariganye n'abandi mukarangiriza rimwe diporome mukazibonera rimwe ariko abandi bakaba barabonye akazi wowe ukaba warakabuze kandi mwese diporome ari zimwe ushobora no guhingana n'abandi bagasarura wowe ukarumbya ibyo byose bijya bishoboka ariko mwene data ndagira ngo nkubwire ngo byose yesu kirisito iyo ahageze ibiremera ushobora kuba warashakiye iburyo bikanga ushobora kuba warashakiye hepfo bikanga mbese ukaba warabuze epfo na ruguru ariko uyu munsi ntuzaniye ijambo ririmo igisubizo cyawe cy'ibyo byose rivuga ngo wihangayika ibyawe wabuze yesu kirisitu aza aho biri areruruya reka dufate bibiliya zacu dusome turasoma muri Yohana hantu ibice ni makumyabiri na kimwe turasoma kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu reka dusome mu izina rya yesu kirisitu umutwe w'amagambo uravuga ngo yesu yiyereka abigishwa be ku nyanja ya tiberiya hanyuma y'ibyo yesu yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya tiberiya yiyerekana atya. simoni petero na toma witwa didumo na natanayeri w'ikana y'igariraya na yabeneze n'abandi bigishwa babiri bari kumwe nawe n'abandi bigishwa babiri bari bari kumwe nawe nuko simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba baramubwira bati natwe turajyana nawe barahaguruka bikira mu bwato ariko bakesha ijoro ryose ari ntacyo bafashe umuseke umaze gutambika yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja ariko abigishwa ntibamenya ko ari we yesu arababaza ati yemwe bana banabanjye mufite icyo kurya baramusubiza bati ntacyo arababwira ati urushundura rwanyu iburyo bw'ubwato murafata arababwira ati ni urushundura iburyo bw'ubwato murafata nuko bararujugunya ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi cyane amena. amenahareruya tumaze kumva ijambo ry'imana riri muri bibiriya muri yohana umurongo wa makumyabiri igice cya makumyabiri na kimwe umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu mu by'ukuri twumvise ko aba bagabo bari bashakishije bashobewe bibiri tubwira ko bakesheje ijoro ryose baroba ariko ntibagire icyo babona hareruruya ngo bakesheje ijoro ryose baroba ariko ntibagira icyo babona ibaze mwene data ko bari baraye baroba ijoro ryose ririnda ricya ngo nta kintu na kimwe bagize gute nta kintu na kimwe babonye ni ukuvuga ngo nta hafi n'imwe bari bigeze baroba muri iryo joro ryose hareruruya mu by'ukuri aba bagabo kuba barakesheje ijoro ryose ntibarobe n'ifu n'imwe si uko barabaswa mu kuroba kuko ubusanzwe ni wari umwuga wabo bishatse kuvuga ko ni ukuvuga ngo bari bametirije muri uyu mwuga bari bazi kuroba ni wari umwuga wabo ntabwo ari ibyo bari bari kwiga bari abarobyi ariko ngo bakesheje ijoro ryose nta kintu bari babona kandi kuba batarafashe ifi n'imwe muri iryo joro ryose si uko ikiyaga nta mafi yari arimo amafi yari arimo kuba barakesheje ijoro ryose nta fi n'imwe barobye si uko muri iki kiyaga nta mafi yari arimo amafi yari arimo ahubwo birashoboka ko baba barajugunyaga urushundura aho amafi atari bitewe n'uko ntabwo bari bazi neza aho amafi aherereye hariru bari bazi ko gusa amafi ari mu kiyaga ariko ntibari bazi ngo ari iburyo ari ibumoso hari hepfo cyangwa ari haruguru ntabwo bari babizi gusa bari bazi ko amafu ari mu kiyaga ariko ijoro ryose baroba ngo bucya nta n'ifi n'imwe habe n'iy'umuti bigeze baroba niko bibiriya itubwira hose hari mu kiyaga ariko ntabwo bari bazi uruhande amafu aherereyemo birashoboka ko kuba barajugunyaga urushundura rwabo ibumoso kandi amafi ari iburyo hareruruya mwene data. birashoboka ko baba barajugunyaga urushundura rwabo ibumoso kandi amafi ari iburyo bo babonaga hose ari mu kiyaga bakumva ko hose aho barujugunya hose amafi yaza ariko ntabwo bari bazi amafi aherereye hareruruya mwene data. bishatse kuvuga ngo nawe ibyo wahereye kera wirukaho ibyo wahereye kera ushakisha data. ntabwo uzi aho biherereye niyo mpamvu utabibonye warashakishije ukubita hirya ukubita hepfo uraruha wiyuhakuya ariko n'ubu nturabibona kubera ko ntabwo uzi neza ibyo ushaka aho biherereye hareruye ariko ngo hari umwami wa vami ngo hari umwami wa vami ngo uzaho ibyacu byose biherereye ari we yesu kirisito hareruye aba bagabo rero nabo bo bararushye ibaze guhera ijoro ryose imbeho yose yo mu kiyaga ariko bugacya ntafi n'imwe urobye kandi atari umuswa ariko ngo umwami w'abami ari we yesu kiriso hareruruya umwami w'abami ari we yesu kiriso ngo yarahageze arababwira ngo mujugunye urushundura iburyo murafata hareruya umwami wa yesu kirisito yarahahingutse, harababwira ngo mujugunye urushundura iburyo murafata kubera ko yesu kirisito ari we wari uzi aho amafi aherereye mwene data. ndagira ngo nkubwire ngo nubwo byanze nubwo washakishije bikanga nubwo umaze imyaka myinshi ugerageza bikanga nubwo washakishije iburyo bikanga ugakubita hirya hino bikanga ukaburiraho abandi baboneye ariko ndagira ngo nkubwire ngo yesu kirisito mwene Data. hareruya bishatse kuvuga ngo nubwo aho hose hari mu kiyaga ariko amafi ari iburyo kuko bibiri iratubwira ko umwami w'abami yari ababwiye ngo mujugunyurushundura iburyo murafata ba bandi urabona ijoro ryose bari baraye bararuha bagira gute, ariko ntibigera bafata ifu n'imwe kubera ko bajugunyaga ushundura aho amafi atari umwami w'abami yarahageze abaha icyerekezo hareru ya yabahaye icyerekezo cy'aho amafi ari hareru ya ndashima uwo mwami w'abami ko iyo ahageze ibyari byanze byose biremera ibyari byanze byose biremera iyo umwami w'abami y'esu kirisito ahaserutse bibiriya iratubwira ukuntu ni ukuri aba bagabo ni ukuri bari bananiwe ariko umwami wa bamu ari we yesu kirisitu yarahageze avuga ijambo rimwe gusa aravuga ngo mujugunyurushundura iburyo murafata areruruya kandi koko niko byagenze bene data niko byagenze ngo urushundura mu cyerekezo yesu kirisitu ababwiye” hareruya bamaze kujugunya urushundura rwabo muri kiriya cyerekezo ese ukuriza ababwiye ngo ntibari bakibasha no gukurura rwa rushundura kubera ko ifi zari nyinshi cyane hareruya ifi zari nyinshi cyane bamaze kujugunya urushundura mu cyerekezo beretswe babwiwe n'umwami wa bami ureba hose ureba terekwa mwene data. ntagira ngo nkubwire ngo nubwo byanze ariko bizemera shakisha uyu mwami shakisha uyu mwami ureba uterekwa azakwereka aho ibyawe byose biri mwene data bishatse kuvuga ngo ibyawe byose waherereye kera ushakisha ukaba utarabibona ni yesu kiriso uzi aho biri icyo usabwa ni ukubanza gushaka nyiri ibitangaza aho kubanza gushaka ibitangaza hareruruya muri iyi minsi iki twishe n'icyo muri iyi minsi abantu twishwe no kwihutira gushaka ibitangaza ariko ntidushishikazwe no gushaka ukora ibitangaza kandi mwene dutandagira ngo nkubwire ngo ushatse ibitangaza ariko ntushake ukora ibitangaza ndakubwiza ukuri wazananirwa pe kuko ntabwo wazigera umenya aho ibyawe biherereye uyu mwami w’abami bamu uyu nyir'ibitangaza uyu yesu kirisito hareruya uyu mugabo ukomeye niwe uzaho ibyacu byose biri twere kwirushya ngo turabishakisha kuko ntitwabibona ntabwo aho biherereye ahubwo reka tumushake bene data hareruya reka tumushakishe dushakishe ubumwe hamwe nawe dushakishe ubusabane nawe tugendere mu byo adusaba twange ibyo atubuza ubundi ahasigaye ibindi byose tubimuharire hareruya ntitwihutire gushaka imigisha ahubwo nitubanze dushakishe utanga umugisha ari we yesu kirisito hareruruya uzasanga twinaniriza ubusa kuko tuzashakira ibumoso kandi wenda imigisha yacu iri iburyo bene data bariya bagabo ngo bakesheje ijoro ryose baroba ngo ariko bwari inzebe nta cyu na kimwe babonye kubera ko bashakiraga ibumoso kandi ifi ziri iburyo ariko nta maso bari bafite yo kugira ngo barebe aho ifi iri ntabwo bari bazi aho izo nfi ziherereye niko rero mwene data natwe muri iyi minsi nawe muri iyi minsi bishobora kuba ariko bikumereye ushobora kuba warahangayitse ushakira iburyo kandi wenda ibyawe biri ibumoso ushobora kuba warahangayitse ushakira shakira ibumoso kandi wenda ibyawe biri uburyo ushobora kuba warahangayitse ushakire epfo kandi ibyawe biri ruguru birashoboka ko washakiye mu cyerekezo kitari cyo mwene data ariko ndakubwira kuri uyu mugoroba ngo shaka uyu mwami w’abami Yesu w'abamiyesukirisito araguha icyerekezo cy'aho ibyawe biri uyu mwami iyo ahageze byose abihindura bishya uyu mwami iyo ahageze ibyari byanze biremera uyu mwami iyo ahageze ahamagara ibintu byose bikamwitaba hareruya data ndagira ngo nkubwire ngo iki ni cyo gihe cyo gushakisha uyu mwami w’abami vami hareruya mushakishe reka gukomeza gushakisha ibyo utazi aho biri ahubwo aho kurushywa no gushakisha ibyo utazi aho biri shishikazwa no gushaka uyu mwami w’abami nahagera azabikwereka kuko niwe uzi ibyawe aho biri aho bihishe niwe uhazi isanduka bifungiranyemo niwe uyizi kandi niwe ufite n'urufunguzo rwo kuyifungura mwene mwenedata hareruya ndakwinginze data. shakisha uyu mwami uyu mwami Yesu ukirisitu afite imbaraga ni umugabo ukomeye ni umugabo utajya unanirwa hareru ya ni umugabo hareru ya useruka iyo ibintu byose byananiranye ni umugabo utajya utwumvira ubusa arakora agakorana nyuma ya zeru aho abantu bose babona ko byanze uyu mwami araseruka aho abantu bose babona ko nta bisubizo uyu mwami igisubizo aba agifite ndagira ngo nkubwire mwene data uri kumvira ijambo ry'imana igisubizo cy'ibyo wabuze byose kiri mu ntoki z'uyu mwami yesu kirisito kiri mu ntoki z'uyu mwami wa bane urufunguzo rw'ibyawe byose bifungiranye urwo rufunguzo ruri mu ntoki z'uyu mwami yesu kirisito ni ukuvuga ibyawe byose aho bifungiraniye urufunguzo ni Yesu niyesukirisite kuko niwo uhazi data wowe ntabwo uhazi reka kuruha uzaruha uzananirwa ukomeza gushaka ibyo utazi aho biri biroroshye gushaka uyu mwami uko wabanza gushaka uyu mwami Yesu yesukirisite ubundi numara kumushaka mwene data bya bindi byose wabuze azabikwereka aho biri kandi azabiguhamagarira girane ubusabane n'uyu mwami w'abami ubundi akwereke aho ibyawe umaze igihe ushaka biherereye kandi azabiguhamagarira bigusange wumve n'icyongeyeho azabiguhamagarira bigusange kuko ibyaremwe byose ibyaremwe byose aho biva bikagera byumvira uyu mwami mwene data reka gukomeza kwirushya ushakisha hirya no hino igikenewe ni ugushaka yesu kirisito uyu mwami w’abami, umuha icyicaro mu mutima wawe utagize ibindi umubangikanya nabyo uyu mwami w’abami, umwemerere umwemerere umuhe karibu mu mutima wawe agira umwanya aba uwa mbere mu mutima wawe ugira ibyo ureka kugira ngo wimi ku uyu mwami ugire ibyo urekura kugira ngo wimi ku uyu mwami ubundi namara kubona ko ubusabane bwawe nawe bumeze neza ndakubwiza ukuri mwene data ntabwo uzongera kuruha uvuga ngo uri gushakisha ibyo utazi n'aho biri uyu mwami byose azakwereka aho biri kandi abiguhamagarire bize bigusange mwene data hareruya kuko uyu mwami aho ageze ngo byose biremera ngo muri yesu biremera ngo muri yesu biremera ngo uyahageze byose ngo abihindura bishya hareruya yaravuze ngo abarushye n'abaremereye ngo nibamusange ngo abaruhure mwene nyenedata ugira gushakisha ibintu utazi aho bibitse byo suku ruhagira ngo hari ukuremererwa kutari uko kumara imyaka ukamara imyaka ushakisha ibintu ukabibura kandi abandi babishaka ukabona barabibona uzi gusha uzi kugira ngo umare imyaka uburiraho abandi baboneye ariko ndagira ngo nkubwire ngo nushaka uyu mwami ukamwemerera ukemera ukamuha umwanya wa mbere mu mutima wawe uziyicarira gusa ibindi byose azakwereka aho biherereye azabikuzanira azabihamagara ibyaremwe byose aho biva bikagera byumvira uyu mwami rero mwene data ndagira ngo nkubwire ngo iri jambo nabazaniye ni ijambo ryo kubabwira ngo reka twere wikwihutira gushaka ibitangaza ibitangaza bitarimo nyiri ibitangaza ntabwo twabibona niyo byaboneka biba ari pirate ariko njyana nkubwire ngo nyiri ibitangaza ari mwami wa bami ari we mfura bazutse uyu yesu kirisito niwe ukwiye kubanza gushaka mbere ya byose numara kumushaka mwemeranyije nawe ubusabane bwemeye bwakunze ntabwirango ntubwirenga ibindi byose uziyicarira ibindi bimuharire ibindi byose azabikora ibindi byose uzajya ubona bigenda bikwizanira data. hanyuma ni ukuri we wumvise iri jambo reka nk'inginge rigira icyo rikumarira rigira aho rigukura naho rikugeza rigira icyo rikwigisha wumve neza ko icyo usabwa ari ukubanza gushaka yesu kirisito numara kumushaka bamwimitse mu mutima wawe nta kindi kizongera kukurushya ibindi byose azabigukemurira reka dusenge nyiri ngabo uwiteka imana igira neza ndagushimiye ko wabanye nanjye muri iri jambo ijambo ryatwibutsaga ko dukwiye kubanza gushaka utanga umugisha aho kwihutira gushaka umugisha kuko ari wowe watwerekaho ibyacu twabuze biherereye none ndakwinginze mwami wa bami kugira ngo uzumvire ijambo wese uzamubashishe kugira umwete wo kugushaka n’umutima we wose kugira ngo namara gusabana nawe uzamwereke ibyo yabuze aho biri iri jambo nakwinginze kugira ngo uriherekereshe umwuka wawe wera maze rigire icyo rikora mu mutima uzaryumva wese rigira aho rimukura n'aho rimugeza rikomeze rimwibutse ko agomba kubanza gushaka utanga umugisha ubundi akamuha umugisha nkuko bisabye nizeye mu izina ry'umwiharimo wacu Yesu iri sobatu ku musarabigogota Amém.